kuba mufite u Rwanda yaravuze ko mwatawe muri yombi kuko mutubahirije amategeko yo yakurwanya icyorezo cya COVID-19 yabeshye abanyarwanda abeshya n'abasilamu muri rusange uko niko kuri yarabeshye no kuvuga ngo iyo tuza kuba twaratawe muri yombi no kuba ari amategeko ya COVID ntabwo twe twari gufatwa n'ababishinzwe ntabwo twe twaje gufatwa n'ishami rishinzwe iterabwoba nuvuga ngo rero ibyo ntawo bihuriye twe ntabwo twemera yuko twafashwe ahubwo twishe amategeko ya COVID ntabwo aribyo ni impamvu ze zihishe inyuma ari nabyo mugenzi wanjye amaze kuvuga ni bya bindi byo kuva kera byagumye bidukurikirana kugeza muri uyu munota wa none niyo mpamvu rero yatakaje amanota yaba imbere yacu ndetse n'abasilamu benshi biroroshye cyane gukora sondaje mu basilamu muzagende mukore sondaje namwe muzabyibonera nuvuga ngo icyo nge nasaba nk'ubuyobozi bw'igihugu nukuza bakadushyira hamwe agahamagara ikiswe umushehe wese uri hano muri runo Rwanda n'abandi bahejwe bari ku ruhande kuko hari abashehe bamwe bandi batagikanagira no mu nama y'abashehe banahejwe no muri ibyo bikorwa by'idini bakabahamagara buri mushehe wese akaza akicara imbere hari ndetse bagahamagara n'ubuyobozi bwa kisilamu bakabwicaza hari imbere tugacunshura ibyo bibazo ariko turi kumwe n'abayobozi badafite ba bayobozi b'igihugu ntaho baba bafite babogamiye bakaba bari imbere yacu noneho buri umwe wese akavuga atanga umuti yuko ibibazo byakemuka nyakubahwa mufite u Rwanda hari byiza byinshi zamwibukiraho ariko kimwe mu byo mvuga sinzi icyo nimba ari cyiza nzamwimukira ejo bundi ubwo yadutangaga yaje imbere yanjye ntabwo bisaba izindi evidence kugira ngo mvuge ko ataje akaduhamagariza urwego rwa Countera CTU kugira ngo rudutware twari tuzi ko nk'umuyobozi wacu yagombye kuba ari umubyeyi aramutse adusanze ari umwikosa yatugira inama ariko hamwe n'icyo ngicyo nta nama twari turimo nongere mbishimangire nta makosa twigize dukora ariko icyo tuzakimwibukiraho n'imiryango yacu nzamwibukira wenda icyiza ashobora kuba namwibukiraho ndakikubwira oke nuvuga ngo ni bibiri nzamwibukiraho mu by'ukuri ndamushimira kuba yarashyizeho urwego rwa Korani ishami nkaramushimira yuko iyi Korani yari imaze gutera imbere mu gihe twe twafashe izi nshingano ariko ntabwo nzamwibagirwa igihe umunsi yaza kudufatira no kujya kudufungisha icyo ntabwo cyo ntabwo nzakibagirwa muri isilamu ishyamba aho niryera mu by'ukuri nkurikije muri rusange bimeze neza uko bimeze neza nta kibazo gihari nta nduru hashobora kuboneka utubazo tw'abantu gato batumvikanyeho ariko so urebye hari igihe ujya kumva ngo hari wenda utishimiye uyu wenda uriya kanaka simwibonamo niyo ni ahantu habaye amacakubiri n'abantu batavuganye bakomanyije amahembe muri bya bihe twaciyemo ugasanga wenda hari umuntu wananiwe kuvayo ngo aze ajye mu rugendo rwo kubaka rwa prosesi nyine twifuza twese nk'abayisilamu ndabiganisha ku nyandiko iherutse gucicikana ariko abantu bayitanze cyane ni ababifitemo inyungu bwite zabo hari inyandiko yavugaga ati abashehe batandatu bafungiye ahantu hatazwi bwana mufite icyo kintu waracyumvishe abo bashehe bari bafungiye ahantu hatazwi ni bande pozisiyo yawe kuri iyo kese uhagaze hehe ese byaba hari abantu runaka babiri inyuma kugira ngo bakomeze baheshe isura mbi isilamu kandi biri mu byo waje kurwanya unishimira ko 90% babigezeho murakoze cyane icya mbere cyo navuga ni uko njye nibaza ko mu Rwanda nta hantu hafungirwa hatazwi abashehe harimo abantu basanzwe bari ahantu mu gihe cyo kurwanya COVID muri ibihe muzi ko natwe hano wabibonye urabona hariya ofisi ifunguye harimo umukobwa umudamu umwe harimo na nyakubahwa visi mufti nanjye turi batatu abandi bakoze ntibahari murabizi ko ubu turi gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga muri gahunda zose zikorwa hari indi ofisi rero dufite ahantu mu Biryogo twaje kutungurwa no kumva ko harimo abantu barenze umubare wakabaye urimo naho ngaho byaturutse inzego kuko murabizi ko turi mu gihe cyo gukumira abantu kuba bakwanduzanya banakwirakwizana indwara hagati yabo
abo bantu nibo bagiye kubazwa impamvu kibari nk'abandi banyarwanda babazwa murabizi ko nejo nyako wa ministre aho zatanga imibare y'abantu barenga 2020 batubahiriza batagira bate ni muriyo gahunda ariko ntago bagiye mu buryo kunyanje nk'umuyobozi narabimenyeshejwe ko ni office yanjye ni office yanjye narabimenye ko abo bantu bafashwe kaba bafashwe bafite uburenganzira ariko bwari uburyo bwo kugira ngo bagirwe inama y'icyo kintu cyo kuticara mu buryo bwa kavuyo uburyo butujuje amategeko so naho ngaho nuko nje mbizi ariko nyuma yaho ntibyabuze nyine kugenda bivuga uko bivugwa n'abatari bahari ikibabaje nuko babivuze biragorana cyane kunyomoza umuntu ikikorwa cyaba yadahari ariko kabura cyandikaho ibintu nyine ubwo byasaba kugira ngo nange mbone umwanya mu menyu hariwe sesengure menye impamvu ze ariko icyagaragaye cyo nuko nyuma yaho habonetse abantu bavuga ibintu byinshi hirya no hino bitandukanye ariko ntabwo aribyo urakoze cyane mufite barambwiye ngo mugira abantu babacunga bafite imbunda byaba aribyo mufite w'u Rwanda yabarindwa n'abantu bafite imbunda rimwe na rimwe niyo habaye iyo rwaserera utanga ibwirizwa bakaba babashyira ahantu muri koridoro bakabafunga ngo mugira imbunda zibarinze bijya bitugora gusoza ikiganiro tudasetse iyo haje ibibazo nk'ibyo twebwe rwose ibyo ubwo wabikubwiye wenda ni uzi izo mbunda njye nabyo nzi nta mbunda nzi genda ubusivire ibyo dukora n'imirimo isanzwe ari ikibazo cy'umutekano kandi aho yajya no kubaza n'izo nzego wenda sinzi nibaza ko harimo abantu babakabya nyine bashaka kuvuga ibintu mu buryo buri nge nibaza ko wenda bafite impamvu kuko yigeze kubivuga babagamije n'ibindi ariko ibyo ntago ari byo twebwe ngaho dukorera urahabona turi abakozi bababonye tuba twibereye aho n'abazamu bacu b'imisigiti tuzi neza ko nta kibazo rwose hano dufite kandi abavuga ibyo nibaza ko ahubwo si umuntu ujye kumenya n'ibyo we akamenya kuvangura abo bantu bose urumva abazigire we afite iyihe nyungu nawe ubwo urumva ko harimo ikibazo cyo gushakisha no kuba abantu bagisobanukirwa ariko ikiriho ni uko atari byo benshi bavuga ibintu by'ibihuha bitari ukuri kose iyo bazi ko kuvanga abantu cyane nk'iyo bazi ko ibyo bari gukora biri hanze y'umurongo ziri mu nyungu zabo ni nk'ibyo nyine bagenda bakwiza bata abantu babatwaye mu hatazwi mu buryo butazwi bagahimba bagapfundika kugira ngo baganishe ku nyungu zabo yes yes reka bive no mu nzira ntabwo twabyibwiwe wa mugani na makuru abagenda asirikira ariko nizere Eric uranyuzwe mufite wandumyeho ndamubonye nguyu ntambunda tunze ntanu twanikinguriye ahantu hari imbunda se tukaza tukikingurira ntambunda mufite atunze ni ukuri kuvuga ko mufite avuga ko ako kabiro ari akabiro gatoya nubwo byaba ari biro ntoya ariko uko twe twicayemo indani ntabwo wavuga ko ari biro ntoya kuko twe twicayemo indani buri muntu wese yari afite uburyo agiye ahanahana intera na mugenzi we kandi n'agapfukamunwa twe tukambaye ni ukuvuga ngo rero ntabwo wavuga ngo ni intera yari irimo ngo wenda ngo aho ngo harimo kuba biro yari ntoya aho ntabwo dushobora kuba twakwemeraho ikindi na buri muntu wese uburyo yaje muri iriya biro yanjye ni biro abantu bose abasheke bose njye mbisanga waba warize muri Saudiya warize muri Libya warize muri Sudan n'ahandi hantu njye nisanga hose Egypt n'ahandi hari hose nisanga kuri buri musheho wari wese kugira ngo aze abe yampa igitekerezo nshobora kuba nagendera kuko hari bamwe bandushamo imyaka wenda hari n'abana bashobora kuba bangira inama bose nabahaye umwanya wo kugira ngo bajye baza banyisangeho baranyisanzureho n'ikindi ni uko mufite njye yambwiye yuko nzajya nganiriza n'abandi bantu bandi batumva umurongo turimo nkabaganiriza kugira ngo mbashe kubaza ibyo binamaze kubimbwira inshuro ebyiri zikurikirana mvuga ngo njye mu kubabona baje umwe umwe uko binjiye ntabwo twe twahanye gahunda bose baje nisanga baguye aho ngaho turimo turaganira mu buryo busanzwe bangira inama abandi tuganira ibisanzwe mufite kuza agahita ko atugwa hejuru ntago ni ikintu cyanantunguye uburyo nari nsanzwe mvugana nawe cyangwa se nkora nawe twakoranaga bya hafi cyane kubona umuyobozi aza kuriya biragaragara ko hari abari bamuhaye amakuru ariko ntago ari ubwa mbere njye ntago nese ko nyuma y'ibintu mbwa natekereje ntabwo ati ibintu ntago byari bisanzwe ntako ntekereza ndavuga ati ibi bintu byatangiye ubundi nese ko nsubiza amaso inyuma mbona byaratangiye guhera 2017 ku buryo ngeze no kwandikira umukuru w'igihugu
musaba kuturenganura abayisilamu kuko icyo gihe none ngeraniwe usanga abantu bajya kuntangaho ripoti zigiye zitandukanye nibyo koko mu byukuri niyo mpamvu nyine n'umuryango wafashe ingamba zo kuvuga ngo duhangane n'iki kibazo kijyanye n'imyumvire y'ubutagondwa cyo kumya gukwirakwira ku mu byukuri ikibazo cy'ubutagondwa buri muyisilamu wese usibye nanjye mufite n'umuyisilamu usanzwe cyaramuhungabanyije ndetse anakibazaho ibibazo byinshi buri wese yagitangaho ubuhamya bwe yanakivuga uko acyumva abantu bakajya gutanga raporo z'ubutagondwa nahayo n'intagondwa abashehe bagezeho n'intagondwa ibintu bifata intera mpaka ndavuga ati noneho uko bino biri aho biri kwerekera ndaza kubura cyangwa se ngire n'ikibazo naba nahura nacyo mpitamo kuhanikira umukuru w'igihugu shyiramo n'ibimenyetso shyiramo n'agatsiko icyo gihe kari karimo karanyirukansa inyuma ubwo rero ni ukuvuga ngo nyuma yaho bikigera iyo ngiyo ku mukuru w'igihugu nabonye nsa nk'aho wenda bicogoya nabwo izi nshingano naje no kuzibona ariko ntabwo byarangiye n'icyabinyemeje ni ukuntu ejo bundi mufite nyine yaje muri ubwo buryo bigaragara yuko ni hahandi njye nese mbona ko ari nawe noneho ukuriye agatsiko kandwanyaga n'icyo gihe cyose ni ukuvuga ngo rero icyo gihe twaje gusanga twahohotewe yari mvango yari nka penalty batugwishijemo cyangwa se ako gatsiko kagize gutya kagera gutya kamugwishamo kongera kumwereka yuko nahayo arimo arakugambanira dore twarakubwiye ariko mu by'ukuri nawe kuza ntawe nubwo yigeze amfata ngo anangishe n'inama cyangwa se anshyire ku ruhande ambwira ati ibi ni ibiki ntuzanabyongere ntabwo yabikoze ibyo byako ayese ko yihutira guhamagara urwego rwo kuza kudutwara mitamara ko harimo ibindi byinshi inyuma bitari ibyo ngibyo avuga ko bigendeye ku mategeko ya covid shehe nahayo mufite yatubwiye ko ubumwe bw'abayisilamu uyu munsi mu rwanda buhagaze kuri 90% agereranyije na mbere y'uko yazaga kuba mufite muri 2016 kuri wowe nk'umwarimu uba hafi y'idini ikintu yatubwiye ku bushishozi bwawe yenda ntabwo ufite imibare aka kanya ifatika kuko ntabwo twagutumiye ngo uzi ko turi bukubaze iki kibazo ariko ugereranyije ubushishozi bwawe idini ya isilamu ni idini rifite imisigiti 675 mu gihugu cyose imisigiti 90 mu mujyi wa kigali ntabwo ari imisigiti mikeya ubumwe buvugwamo ishyamba ni ryeru niki kibura kugira ngo isilamu yongere b'isilamu noneho bwa bumwe bube ariko se unabanza tubwire koko niba ubumwe bwa isilamu buri kuri 90% ugereranye njyewe ntabwo njya nca ku ruhande cyangwa se ngo umene harya iminwa njye ubumwe bw'abasilamu nonaha mbona ko ntabwo kubera iki nabishyira nko kuri 40% kubera iki kubera ko ubu nonaha nujya kwegera abayisilamu bo bonyine barakubwira yuko nabo ubu nonaha basa nk'aho batazi ibyo nonaha umuryango w'isilamu mu rwanda cyangwa se abayobozi barimo barabakorera kandi natwareba aho ngaho ibyemezo bimwe bigenda bifata ugasanga nta bumwe kumbwira ngo imisigiti ngo iriho myinshi cyane imisigiti ishaka kuba iriho ariko abantu badatekanye badafite ikintu kimwe cyangwa se badafite amahoro ntabwo ushaka kumbwira ngo none ubwo bumwe twabugezeho kandi ntabwo abasilamu bagira ubumwe mu gihe abashehe bo nta bumwe baragira kubera ko abo bashehe nibo bayoboye aba bayisilamu none icyo gihe nimba ubona ko abashehe bagera igihe bakaba batangwa cyangwa se bafungishwa n'umuyobozi wacu utuyoboye ubwo urumva ko ahandi hasi ho ntago bivugwa uvuga ngo abashehe bo ubwabo nta bumwe buhari kuba abashehe nta bumwe buhari abayisilamu ntabwo bashaka kuzagira ubumwe kuko ntibyashoboka ntabwo byumvikana twebwe twafashwe igikurikiraho icyambere ni ukubanza guhumuriza imiryango yacu mu bibazo byabeye kugira ngo babyakire kandi icyo cyarakozwe kiri kugenda neza icya kabiri ni ugukorana n'inzego zishinzwe ibyo bibazo nk'ibyatubayeho mu rwego rwo kubisobanurira ukuri nyakuri kw'ibyabaye harateganywa ko niba na ngombwa abantu bashobora kuzatera intambwe yo kuba twarega umuntu wadukoreye igikorwa twe twita ko ari igikorwa cy'ubunyamaswa biri gutegurwa igihe nikigera nabyo tuzabigeza mu nkiko mu buryo buzwi hanyuma nyuma yaho ngaho ibindi ntibizagenda bikemurwa n'inzego zaba iza umuryango wa salamu mu rwanda cyangwa izindi nzego bwite za leta zifitanye isano n'iby'amadini nk'uko bizwi mu rwego rw'amategeko ariko mbere y'uko nsoza icyo ngicyo nagira ngo nongereho ibyo umuvandimwe yari amaze kuvuga aha hose ntabwo hariho guhuza mu bijyanye no gushyira hamwe kugira ngo gahunda z'idini ya isilamu zishobore kumvikanwaho ndetse zikorerwe hamwe icyo rero cyadutwaye umwanya munini cyane nibaza ko ni ikintu nyine nk'uko mubizi kubaka ubumwe ndetse no gushyira abantu hamwe ni ibintu bifata igihe kirekire ariko aho kigeze nka hafi kuri 90%
iyo umuntu akubwiye ngo afite 60%, 70%, 90% y'umwe bw'abashehe byari nka bya bindi bavuga ngo umuntu arikirigita akaniseka. Ese ni izihe ki umuntu ashingiraho afatiraho abona icyo cyegeranyo gishobora kumuha yuko nabura 90% b'abasilamu bari hamwe? Birahagije kuvuga ngo iyo abashehe batari hamwe n'abasilamu baratandukana kubera bya bibazo biba biri hejuru, niyo bari hamwe abasilamu hasi bashyira hamwe. Birahagije rero kuvuga ngo nimba imibare ye ayishingira yuko abantu batavuga cyangwa bicecekeye yaba yibeshye cyane, amenye yuko ukudashyira abashehe hamwe ni kimwe mu bintu bikomeye bishobora gutuma hasi abasilamu bataba hamwe, atari uko babibabwiye ahubwo ari uko abashehe n'abasilamu basabana kandi bakababaza bimwe mu bibazo bibyugarije. Ikindi cya kabiri hari indi fakite dukunze kugenderaho iyo abasilamu ari bamwe kandi bakwemera. Kimwe muri ibyo ngibyo ndashaka kuvuga bemera n'imigambi y'umuyobozi nuko bitabira ibikorwa ubahamagariye haba mu kwitanga ndetse n'indi bikorwa bitandukanye naho ngaho. Aho naho azaduhe imibare fatizo yashingiraho mu bigusha kuri icyo kintu nimba nacyo bakitabira. Uyu munsi turi kuvuga ibyiciro bigera nko kuri 4 byagiranye ibibazo na bamwe mu bantu bayo mu muryango w'abasilamu mu Rwanda, twe abenshi abasilamu bagenda bita agatsiko. Na nibaza yuko nyakwa mufti w'u Rwanda cunge neza ushobora gusanga agatsiko twamubwiye kenshi tugamije kugira ngo habe imikorere myiza, ariko kari kumukoresha penalite zo kugira ngo image yangirike. Yakagombye kongera kubitekerezaho. Navuga bamwe muri abo bantu byiciro bikomeye cyane muri Islam byananiranye gushyira hamwe n'abayisilamu n'abayobozi arabashehe. Abo ngabo nabananiye kukumvikana nabo, ntabwo turahanga kuko twishimye. Twese dukunda igihugu, twishimira igihugu urwego kigezeho. Hako byabibabaje uyu munsi, intego n'intambwe twifuza gutera tuyibuzwa n'abantu, aho ushobora kubaza umuntu imyaka 5 ishize ikintu gifatika amaze kujya ku basilamu kikabura. Izo grupe rero mugende mubaze abari abacuruza ikibazo cyabaye ni ikihe, kuki kitarangira, abashehe ubu ngubu binjiyemo ni ikihe impamvu kitarangira. Urubyiruko mugende mukurikirane, hari imiryango bita Muslim Professionals n'iyindi yose, n'ibihe bibazo biri aho bitarangira. Ariko nibaza ko ababishinzwe bagomba guhera aho ngaho, hari n'abandi ntavuze bari aho ngaho bigijweyo bakagombye kwegeranywa bakagira uruhare mu gutanga umuti, gutanga umusanzu wabo mu kubaka RMC ifite inzego zikomeye. Ntabwo uyu munsi dukeneye abantu bakomeye baremereye kurenza inzego, ari nayo mpamvu buri gihe abantu bameze nk'aho bubaka ibintu bitarangira. Ari nayo mpamvu kugira ngo utekereze iterambere udafite inzego zihamye bigoranye. Niyo mpamvu rero turakugira ngo dufashe kwerekana ikibazo uko kimeze, ariko n'abagiye kugishakira umuti bagerageze kureba izo kote zose n'izo nguni zose habeho umuti urambye kandi uhamye. Harimo abantu basanzwe bari ahantu mu gihe cyo kurwanya COVID. Hari indi ofisi rero dufite ahantu mu Biryogo, twaje kutungurwa no kumva ko harimo abantu barenze umubare wakabaye urimo. Naho ngaho byaturutse inzego, kuko murabizi ko turi mu gihe cyo gukumira abantu kuba bakwanduzanya banakwirakwizana indwara hagati yabo. Abo bantu nibo bagiye kubazwa impamvu ki bari nk'abandi Banyarwanda babazwa. Kuba mufti w'u Rwanda yaravuze ko mwatawe muri yombi kuko mutubahirije amategeko yo yakurwanya icyorezo cya COVID-19, yabeshya Abanyarwanda, abeshya n'abasilamu muri rusange. Uko niko kuri yarabeshye, ni ukuvuga ngo iyo tuza kuba twaratawe muri yombi no kuba ari amategeko ya COVID, ntabwo twe twari gufatwa n'ababishinzwe. Ntabwo twe twaje gufatwa n'ishami rishinzwe iterabwoba. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ntaho bihuriye. Twe ntabwo twemera yuko twafashwe ahubwo twishe amategeko ya COVID. Ntabwo ari byo, ni impamvu ze zihishe inyuma, ari nabyo mugenzi wanjye amaze kuvuga, ni bya bindi byo kuva kera byagumye bidukurikirana kugeza muri uyu munota wa none. Kuko icyo twari tumutegerejeho tumushyiraho hafi 80% cyaramunaniye, yagiciye inyuma, cyari ugushyira hamwe abashehe, gushyiraho imishinga rusange igomba kuzahura abashehe ndetse n'abasilamu muri rusange, kwimakaza ubumwe ndetse no gushyira hamwe, kwirinda udutsiko, gukorera mu dutsiko, kwirinda guheza no guha bamwe
inshingano n'akazi mu gihe abana ari abashomeri ibyo nibyo byaranze igihe cye ari nayo mpamvu yatakaje amanota imbere y'abashehe ndetse n'imbere y'abayisilamu mu buryo rusange kuko iyo twespectingaga ko ashobora kugera kubikora cyane ko uburyo yaje bwari bumwe mu buryo bwiza bushimishije ntabwo twakibonye ari nayo mpamvu abenshi bamwakiza yuko yagiye agwa mu mutego w'agatsiko ari nako twibaza ko kari kumushyira mu bibazo nk'ibi ngibi kugira ngo kamurangize mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibyo bikaba byarajyanye n'icyegeranyo twanditse muri 2017 n'abashehe benshi bagira ngo bamwereke ikibazo bahari n'uburyo byabonerwa umuti icyo gihe habyabaye ngombwa yuko uwari perezida w'abashehe ahagarika gukoresha inama izo nshingano zihabwa nyakwa mufti w'u Rwanda kugira ngo we yikurikirane ikibazo nyirizina yaje kugikurikirana avuga ko azatanga umuti kugeza uyu munsi hashize imyaka itatu nta gisubizo turabona ni cyerekana rero yuko ibibazo hamwe muho bituruka yagombaga gushakira umuti ashobora kuba yarasanze ari ahantu kwasunikanyira ngo bigoye biza kurangira bimunaniye niyo mpamvu rero yatakaje amanota yaba imbere yacu ndetse no mu basilamu benshi biroroshye cyane gukora sondaje mu basilamu muzagende mukore sondaje namwe muzabyibonera iyo ugarutse mu rwego rw'abashehe uburyo abashehe bagendaga bashyirwaho iyo kuba bavuga ko ari intagondwa amwe mu bashehe muri twege akukoze kose wanatanga n'amawayiza yo kwigisha abantu cyangwa nimba wiyambariye nk'ikanzu bajya kumva ngo uriya mushehe ni intagondwa kandi wajya kureba ugasanga byakojwe n'umushehe mugenzi wawe inyigisho inwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatwigishije zo kuba tuguma kurwanya ibikorwa nk'ibyo ngibyo by'ubutagondwa kuko ubupfiriyemo ari ubutagondwa buraho ngaho ujya no mu muriro ntabwo rero ndinjije cyangwa se umuntu wese wawariza akafata lisansi akaba yagiharangagiye kwigisha ubutagondwa ari umuntu w'umushehe ujijutse kubanga ajye gupfa ajye mu muriro urumva ko ntacyo yaba yaranigiye nta n'icyo yaba arimo aragerageza kuba yakora nk'amanda y'amagirisi yararangiye abashehe nimba wenda bahuriye nk'ahantu nimba ntariyo cyangwa se ari abandi babiri batatu bane bakaba barimo baraganira abantu murabona bizagenda gute umuryango wacu icyo baganiriyeho hari ikibazo cyaba kirimo indani nimva ngo rero ntabwo wajya kuvuga ngo mufti ngo tujye ngo kumurwaye nta nubwo twe twicaye turwanya mufti ntabwo turwanya mufti nkanjye ashyirwaho n'amategeko nta nubwo twe twicaye kuvuga ngo twe ngo turimo turareba na mufti nicyo gihe twandikira izo nzego zose ntabwo byari kugira ngo twe dukureho mufti twagaragazaga ibibazo birimo indani kugira ngo abashe kuba yabikemura ndetse n'urwego rwa majirisi abashe kuba yagira iki yakemura ibibazo birimo indani ntabwo twe turiho kugira ngo twe tuvaneho mufti nkanjye noneho by'umwihariko njye ndavaneho mufti gute kandi turimo turakorana bya hafi kandi igihe cyose ujya kubona ukabona amarushanwa byose tuba turi kumwe indani ku rwego rw'imicungire y'umutungo w'umuryango nibaza ko hari intambwe yatewe pa raporo y'uko mbere byabaga bimeze nibaza ko uyu kuri icyo kintu hari intambwe yatewe kandi igana aheza ahubwo ikibazo cyakagombye kwibazwa ese koko uko umutungo watangwaga mu buryo bwo kugira ngo uze gufasha bya bikorwa uracyaza nk'uko byari bimeze mbere oya ntabwo umutungo ukiza nk'uko byavugwaga mbere cyangwa byagaragara mbere kubera ibintu bibiri icya mbere ari abo baterankunga ntabwo bashobora kuza ahantu abantu badashyize hamwe icyo ni icya mbere icya kabiri itegeko ry'umuryango rivuga ko abafatanyabikorwa ba mbere b'umuryango ni abasilamu nabo ubwabyo bafite ikibazo ntabwo bashobora kwitabira gusapotinga ibikorwa by'umuryango ari nayo mpamvu nabarangiye ngo kimwe mu bigaragaza yuko hari ikintu kitagenda neza mu buyobozi bikamanuka bikagera ku bayisilamu ni ukuba batitabira no gutanga za mfashanyo zabo twita sadaka ndetse n'izindi nkunga batanga zigamije gutera ibikorwa by'umuryango inkunga niyo mpamvu rero kutaba bamwe bikomeza kuzana ikibazo cy'uko izo nkunga zitari buze kuboneka ariko ku bijyanye no uburyo umutungo ucungwa nk'uko wari ukimbajije nibaza ko hari intambwe imaze gutera ntabwo ari nka mbere haba ku rwego nasiyonari haba ku rwego rw'imisigiti nongera gushimira umuyobozi wa bayiturimari kubera ko hari uruhare yabigizemo nubwo nta byera ngo dehari iki ibindi bikeneye gukorwa ariko nibaza ko bafasha kuba bafite amanota ari nko kuri 60% ariko nk'uko n'abasilamu n'abatari abasilamu benshi bagiye batangara kuri kino gikorwa cyakoze ni uruhare ni umwanya wo kongera RMC kwitekerezaho twebwe dukora ibwiriza butumwa tubwira abantu kuza muri isilamu tubereka ibyiza byayo nimba bigezeho umuntu ku rwego rw'umushehe asezera mu muryango ntabwo yasezeye muri isilamu nibyo ariko berekana uburemere ingorane imikorere ipfuye ibibazo byugarije by'ingorabahizi biri mu muryango w'abasilamu mu Rwanda haba hagati y'imikoranire yabo
n'abashehe hagati y'imikoranire yabo n'abayisilamu hagati y'imikoranire yabo n'inzego z'umuryango kuko nibaza ko abashaka gushaka umuti abashaka kwifuza gushaka umuti uramye w'umuryango w'abasilamu mu Rwanda w'abayisilamu mu Rwanda bagomba guhera kuri kino kintu mu buremere bwacyo ariko ibirenze aho ngaho ngira ngo nyirabyo azabisobanura ariko icyo nakubwira kimwe mu bikomeye cyane turi kwiga turi kureba kandi ibibazo nitabonirwa umutwi umuti biragaragaza ko n'abandi barenzewe bashobora kuzegura bakavamo bagashaka ibindi bajyamo idini ya RMC nkuko uramva mwe yabivuze bagakomeza kwita RMC cyangwa se nyakwa mufite u Rwanda ariko ntago nshidikanya ko mufite u Rwanda ni umuntu utekereza ureba kure nubwo yakoreshejwe n'agatsiko ndabizi neza yuko azabifatira umwanzuro kandi byamuhaye gutekereza gatera n'intambwe ariko ni icyerekana uburemere n'ubuhambare ndetse n'ibyo abantu batari bazi mu bijyanye n'imiyoborere y'umuryango wa Salamu Rwanda mvango icyo nge nasaba nk'ubuyobozi bw'igihugu nuko bakadushyira hamwe agahamagara ikiswe umushehe wese uri hano muri no Rwanda n'abandi bahejwe bari ku ruhande kwa abashehe bamwe bandi batagikanagira no mu nama y'abashehe banahejwe no muri ibyo bikorwa by'idini bakabahamagara buri mushehe wese akaza kicara imbere hari ndetse bagamagara n'ubuyobozi bwa Kiislamu bakabwicaza hari imbere tugacunchora ibyo bibazo ariko turi kumwe n'abayobozi badafite babayobozi b'igihugu ntaho babafite babogamiye bakaba bari imbere yacu noneho buri muntu wese akavuga atanga umuti yuko ibibazo byakemuka reka mere ku cyanyuma urwego rwa leta ruza mu kunga abasilamu twagombye kwiyunga kubera ko abenshi abakagombye kutwunga ntabwo bahabwa agaciro muri sosiyete y'iwacu atari uko batagafite ahubwo ari uko bamwe muri ka gatsiko twakomeje kukubwira kagiye kagashaka kwanduza izina ryabo amazina yabo bagahitamo guhunga no kujya ku ruhande hanyuma icya kabiri ntabwo kuvuga ko mufti yaturuka ahantu runaka icyo ntabwo kiri mu ndangagaciro z'umuyisilamu uwaza wese yubahije ibikenewe aje kudufasha kuvaho turi tukagira intambwe dutera uwo nguwo wese tuzamuha ikaze atwereke imigabo n'imigambi ye ari nayo mpamvu ntabwo ikibazo cy'uko aho umuntu ava ari cyo abantu bagenderaho habo bagendera ngo yatugezaho iki cyangwa amaze kutugezaho iki ni nayo mpamvu nyakwa mufite u Rwanda atagombye kugira impungenge nimba kuko hari ibintu yakoze yereka abantu bifatika abantu bazongera bamuha amajwi ntabwo baba mufite abantu ari babiri cyangwa batatu ariko nanone nimba bidahari azemera yuko hari ikindi cyakorwa kugeza tubonye abantu beza baza gufasha ubuyisilamu kuvaho aho turi tukajya aheza biroroshye cyane gutanga urugero rwo kuya mu nyuma y'imyaka 26 abantu bagikorera mu mashuri ku rwego national dukeneye yuko abantu bashyira hamwe bakegerana ibyo bibazo ndemera yuko abasilamu bashyize hamwe mu rukundo mu bumwe tuzwiho ko icyishoro cy'abasilamu gishobora kubakwa mu gihe gito cyane gishoboka ntabwo bikeneye n'inkunga zo hanze ariko noneho iyo hari ibyo bibazo bidashakirwa umuti abantu barakwiherera akaza agasari akigendera ugasigara wikirigita ugaseka ariko nta gushidikanya yuko uwo musanzu uhari kimwe rero mu bintu bikomeye cyane ndazi neza karibuze kubitekereza nyako mufite u Rwanda kongera gutekereza ngo niki cyo gukorwa ikindi kibazo gihari ntabwo wenda kirebana n'ikibazo warumbajije gifite isano n'ibyo ngibyo ariko nanone abantu bamwe bakunze kuvuga yuko kubera ubushobozi bw'umutungo buke bw'umuryango ngari yo mpamva abantu usanga bari gusunikanira muri urwo rwego ruto cyane najya nkubwira ko icyo kintu cyaba rukwibeshya ahubwo ikibazo cyica ibyo bintu byose ni ikibazo cyo kwikunda ndetse no kwanga gusaranganya bice umuryango ufite ndatanga urugero aho umuntu ushobora gusanga afite utuzi cyangwa inshingano eshatu hari uwundi muntu udafite akazi buriya mu psychologicoma nubwo umuntu yaba agiyeyo ari buze kubona ikarita yo guhamagara cyangwa akabona mituelle de santé biruta kuba yicaye nta kintu afite aho kujya ngo ufite bya bintu ubihe abantu bamwe usange umuntu wamuhaye inshingano zirenze eshatu ese koko mu gusoza ikibazo warumbaje umuntu wamuhaye inshingano eshatu cyangwa enye utekereza koko ari buze kuzisohoza mu buryo bwiza ndacyakibazana n'ubusa ndabona igisubizo urakoze cyane ijambo rimwe kuri mufti Hitimana Salem mufti w'u Rwanda uyu munsi wemewe n'amategeko ijambo rimwe umubwira n'ubutumwa umuha ndabizi ko ahita bimenya nyakubahwa mufti w'u Rwanda turamukunda twaranamushyigikiye n'ubu turamushyigikiye yere kwikanga ibyo abantu bamushuka bamubwira ko hari abantu bashaka kumukuraho yaba ari kwikanga ikiri baringa
ndetse hari ikindi kiri kirenze kuvuga baringa twakivuga kubera ko icyo tugamije n'icyo twamwandikiye tumwereka ibibazo bihari tugira ngo tumwereke ko mu kubikemura kwe araba abaraba atanze umusanzu ku bashehe atanze umusanzu ku bayisilamu atanze umusanzu ukomeye cyane no mu mateka y'imiyoborere ye ngo tudasigara tumwibuka ko hari ibintu yakoze mu kutabikora bisigara resultat y'ingiyi yo urwikekwe gukorera mu gatsiko guheza kudashyira abantu hamwe kudashyira abashehe hamwe n'ibindi byinshi byakunze kugenda biranga umuryango twifuza ko muri rwa rukundo tumukunda ko we bitamuranga ari nabyo twakomeje kumubwira uzamwibukira kuki nyakwa mufite u Rwanda hari byiza byinshi zamwibukiraho ariko kimwe mu byo mvuga sinzi icyo nimba ari cyiza nzamwimukira ejo bundi ubwo yadutangaga yaje imbere yanjye ntabwo bisaba izindi evidence kugira ngo mvuge ko ataje akaduhamagariza urwego rwa Countera CTU kugira ngo rudutware twari tuzi ko nk'umuyobozi wacu yagombye kuba ari umubyeyi aramutse adusanze n'umwikosa yatugira inama ariko hamwe n'icyo ngicyo nta nama twari turimo nongere mbishimangire nta makosa twigize dukora ariko icyo tuzakimwibakiraho n'imiryango yacu icyo namubwira nuko nge natunguwe n'igikorwa yakoze kandi nari nzi ko ndi mu bantu be ba hafi cyane nkaba nahungabanye kubera kuko ntabwo nari nzi ko ibintu byafata intera ingana kuriya gusa muje amugiye ashaka kuba namubwira cyanse n'abandi bashehe banduhujije umwuga nuko twatinya Imana mu byo turimo turakora kubera ko turi dufite indagizo yo kuyobora abayisilamu kandi abayisilamu tuzababazwa yaba hano kuri nosi ndetse no ku munsi w'imperuka uvuga ngo rero bamenye yuko yaba mufti yaba n'abandi bashehe bagenzi banjye yuko iyi ari amana ari indagizo tuzabazwa hano ku isi no ku munsi w'imperuka uvuga ngo rero twe ntabwo turi abanzi b'igihugu ntabwo turi abanzi ba mufti ngira ngo nari ndi inyuma ye n'ejo n'ikimenyimenyi ejo bundi mu gihe byashize nari nagiye no kumwereka na mesaje yaje y'amarushanwa yari kuzaba muri uno mwaka mu gihe ibihe bya korona bizaba bigabanutseho abantu bemerewe guhura yari mesaje irimo indani na namuhaye irimo ni byinshi tuzabiganiraho irimo amafaranga menshi cyane yego uzamwibukira kuki nzamwibukira wenda icyiza nshobora kuba namwibukiraho ndakikubwira ok ni ukuvuga ngo ni bibiri nzamwibukiraho mu by'ukuri ndamushimira kuba yarashyizeho urwego rwa Korani ishami nkanamushimira yuko iyi Korani yari imaze gutera imbere mu gihe twe twafashije inshingano ariko ntabwo nzamwibagirwa igihe umunsi yaza kudufatiraho no kujya kudufungisha icyo ntabwo nzakibagirwa